Umugore yatewe inda n'abagabo babiri batandukanye icyarimwe, abana nabo ababyarira rimwe. Ese ibi birashoboka? Siyanse yibivugaho iki? Ikaze kuri inkuru tugiye kuganiraho ku buryo burambuye. Turareba kandi naho byabereye. Banza ukande subscribe niba utarabikora, ukore like, share ndetse utange n'igitekerezo, cyifuzo cyangwa inyunganizi aho hasi muri comment. Ikaze. Uyu munsi reka tuganire kuri inkuru y'umugore watewe inda n'abagabo babiri batandukanye icyarimwe. Turaza kureba kandi ese ibi birashoboka? Byagenda bite kugira ngo bibe? Ese abana bavutse bo batandukanirahe? Ibyo byose nibyo tugiye kugarukaho. Reka duhere mu mwaka w'ibihumbi 2018 mu nkuru y'ikinyamakuru BBC Gahuza ivuga ko mu mwaka wa 2018 umugore yagiye muri laboratoire y'irangamimerere muri kaminuza nkuru ya Colombia. Yari afite impanga z'abahungu, yari yarabyaye imyaka 2 imbere yaho. Icyo gihe rero yagiye ashaka kumenya se w'abana be. Ubwo yajyaga kwisuzumisha laboratoire yakoze ikizamini gisanzwe. Hanyuma ibisubizo byabonetse byaje bitangaje cyane kubera ko byerekanaga ko za mpanga nubwo zavukiye rimwe ariko zifite base batandukanye. No kuvuga ko izo mpanga ebyiri zari zifite nyina umwe ariko zifite base batandukanye. Ibi ni ibintu bijye bibaho pe, gusa ntibisanzwe ntibikunda kubaho mu mateka. Abantu bagera kuri 20 gusa nibo bagaragaye ku isi hose bashoboye kubyara abana nk'abo ngabo, nk'uko inyandiko zitandukanye za siyanse zibigaragaza. Izo nyandiko zigaragaza ko kugeza uyu munsi ku isi abantu 20 aribo babyaye abana b'impanga ariko bafite base batandukanye. No kuvuga ngo impanga zikavuka mu nda ya nyina ari umwe ariko base ari babiri batandukanye. Nubwo kwa muganga bari bazi ko ibintu nk'ibi bishobora kubaho, impuguke muri iyo kaminuza bari bataramenya neza iby'iki kibazo mu buryo busobanutse. Birumvikana ko rero byakuriye amatsiko ndetse bagatangira gukora ubushakashatsi bwa siyanse. Ubundi bigenda bite kugira ngo abana nk'aba bavuke? Kugira ngo bamenye se wa buri mwana, abahanga mu bya siyanse barimo n'abavuzi bo muri laboratoire y'ubushakashatsi muri kaminuza y'igihugu ya Colombia bakoresha ikoranabuhanga ryitwa microsatellite markers. Muri rusange ibi bigizwe no gusesengura ibice bitandukanye bya DNA by'umwana, nyina ndetse n'uvuga ko ari se, ndetse nanone bakongera bakabigereranya. Ibyo nibyo bita microsatellite markers. Professor William Zakwen ukuriye laboratoire yabwiye BBC Mundo ati dufata DNA aho tureba hagati y'ingingo 15 na 22 zitwa microsatellites, hanyuma tukazigereranya imwe ku yindi. Ariko ntibyoroshye nko gushyira DNA munsi ya microscope ikomeye. Nyuma yo gufata amaraso ku rutoki, abahanga mu bya siyanse bakora uburyo bwo gutandukanya DNA n'izindi. Hanyuma kubera ko DNA ari ntoya cyane, bakayikoresha mu gikoresho cyihariye kugira ngo igaragare. Amazi avamo avangwa n'ikintu gitanga urumuri kizwiho kugaragaza utudomo 15 kugeza kuri 22 bizwi nka microsatellites bashaka kubona, hanyuma kikanyura mu yindi mashini ishobora gusoma microsatellites muri buri gipimo no kuzihinduramo imibare y'uruhererekane. Ubu buryo bwitwa electrophoresis. Amaherezo abashakashatsi bakora isesengura kugira ngo bamenye niba umugabo ari we se w'umwana. Iyo kimwe cya kabiri cy'imiterere y'umwana gihuye n'iya nyina n'ikindi gice kigahura n'iy'uwo bivuga ko ari se, umubyeyi we aremezwa. Nyuma rero bo baje kubona ibisubizo bitangaje ku bijyanye n'impanga zifite base batandukanye zavumbuwe mu mwaka 2018. Abahanga mu bya siyanse bo mu kigo cy'ubushakashatsi ku bumenyi bw'uturemangingo muri kaminuza nkuru ya Colombia basesenguye microsatellites 17 muri DNA ya nyina, abana babiri na se uvugwaho kuba yaraje gupimwa. Bavumbuye ko DNA ya se ihuye n'iy'umwana umwe muri abo bana ariko undi mwana yari uw'undi mugabo. Ibyo rero nibyo byatumye byitwa ko bidasanzwe, kandi koko ntibisanzwe. Ariko se ibi bishoboka bite? Umuprofeseri witwa William Zakwen yasobanuye impamvu iki kintu kibaho gake cyane mu binyabuzima. Ati ubwa mbere ibi bibaho iyo umugore aryamanye n'abantu babiri, cya kabiri agomba kuryamana n'abagabo babiri mu gihe gito, byongeye kandi hagomba kubaho intangangabo ebyiri, hanyuma zombi zigafata, hakabaho gutwitira abagabo bombi. Muri rusange mu gihe igi ry'umugore risohora amagi arenze rimwe rimaze gusama, andi ahita apfa. Niyo mpamvu ibi bidakunze kubaho, kuko intangangabo ishobora kubaho mbere y'uko igi ritarabyara ripfa. Nk'uko abahanga mu bya siyanse
siyanse bo mu kigo cy'ubushakashatsi ku binyabuzima Institute of Genetics babivuga, intanga ya kabiri igomba kubaho mu masaha 24 kugeza kuri 36, ari nacyo gihe igira ishobora kubaho nyuma yo kurekurwa ntirihure n'ikintu icyo ari cyo cyose cyangiza intanga. Ariko Andrea Casas asobanura ko ibi bishobora kuba atari ngombwa ko amagi arekurirwa icyarimwe. Yongeyeho ati hari igihe rimwe mu magi rirekurwa maze nyuma y'iminsi 2 cyangwa iminsi 3 irindi igi naryo rikarekurwa. Ibi bikaba byongera amahirwe yo gufata intanga mu bihe bibiri bitandukanye. Reka tuvuge gato ku nkuru y'uyu mubyeyi uko byatangiye n'icyatumye ajya gupimisha uturangasano. Hari mwaka 2018 muri Colombia nibwo inkuru yasakaye cyane mu bitangazamakuru bitandukanye, byatumye n'abantu benshi batangira kwibaza ku bushobozi bw'umubiri w'umuntu. Umugore witwa Maria Fernanda ni izina ryahinduwe kugira ngo arindirwe umutekano. Uyu mugore yari atuye mu gace kitwa Bogota aho muri Colombia n'ubundi. Yarasanzwe akundana n'umugabo umwe ari nawe babana, ariko mu gihe gito cyane yemera ko yaje kugirana imibonano mpuzabitsina n'undi mugabo. Nyuma y'amezi 9 rero yarabyaye, abyara abana b'impanga 2. Uko bisanzwe umugabo we yatekereje ko n'ubundi abana bombi ari ababo. Ariko rero nyuma yo kubyara uko iminsi yagendaga ishira, se w'abana yatangiye kubona ibintu bidasanzwe. Akabona umwana umwe asa nkawe cyane, yaba ku ruhu, isura, mu maso, byose akabona ko bihuye. Ariko undi mwana yaratandukanye cyane. Nk'uko papa w'aba bana yigeze kubivuga mu kiganiro n'abashakashatsi, yagize ati najyaga ndeba abana bombi nkumva hari ikintu kidahuye. Nagerageje kubyirengagiza ariko umutima uranga, ntiwigeze ubyemera na gato. Ibyo rero byaje gutuma bafata icyemezo cyo gukora ibizamini bya ADN. Ibisubizo nibyo byaje bitunguranye nyuma, kubera ko umuganga yabitangaje yavuze ko basanze umwana umwe ahuje ADN n'umugabo w'uwo mugore, ariko undi ntaho bahuriye na gato. Byari bisobanutse neza rero kubera ko byagaragaraga ko abana bafite base batandukanye. Nyuma yo kumenya ibi rero, nyina w'abana yaje kwemera ukuri. Mu magambo ye yavuze ko rwose yakoze ikosa, ati byabaye mu minsi yegeranye cyane, sinigeze ntekereza ko byagira ingaruka nk'izi ngizi. Gusa mbere yuko yemera ko byabaye yari yabanje guhakana, avuga ko atigeze ahura n'undi mugabo, atabaganga mwibeshye, ibi muvuga ntibibaho kuko umugabo wanjye n'umwe. Icyakora nyuma yo gupima uturangasano basanze abana 2 badahuje base. Ibyo rero byaje gutuma n'umugore abyemera. Ntabwo ari ibyo gusa byabaye. Ibyo rero byaje bishimangira ko umugore ashobora gutwita abana 2 icyarimwe ku bagabo batandukanye. Ntabwo ari Colombia gusa byabaye, no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo nkuru yigeze kuvugwa. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari umugore witwa Jessica Allen yigeze gutangaza nawe inkuru itangaje. Uyo ni umugore wari wemeye kuba surrogate, ni ukuvuga ko yemeye gutwitira undi muryango kugira ngo ababyarire umwana. Ni ibintu bisanzwe byemewe kandi bikorwa mu buryo bwujuje amategeko. Uyu mugore rero yari atwite impanga 2, maze abaganga batekereza ko ari abana b'umuryango umwe. Ariko amaze kubyara, abaganga babonye ko babana basa nk'abatandukanye mu kuntu. Nyuma yo gukora ibizamini bya ADN byagaragaye ko rero umwe muri aba bana atari uwo muryango, naho undi ari uwo muryango yari atwitiye. Icyakoraho itandukaniro, icyakora we ngo ntabwo yari yaragiye kuryamana n'abandi bantu hanze, ahubwo ngo uwo mwana wa kabiri yari uw'umugabo we bwite basanzwe babana, ariko ngo ninda yamuteye nyuma yuko yari yaratwitiye wa muryango wundi. Mu magambo ye Jessica ati natunguwe cyane, sinenzi ko bishoboka gutwita inda mu gihe usanzwe utwite. Nabyo bibaho. Urundi rugero n'urwo muri Vietnam. Mu gihugu cya Vietnam nabwo ibi byarabaye. Ababyeyi batangiye kubona ko impanga zabo zisa n'izitandukanye cyane. Umwe yari afite umusatsi woroshye, undi afite umukara cyane. Umwe afite uruhu rwerurutse, undi afite uruhu rwijimye cyane. Se w'abana rero rimwe ati abantu bose barabibonaga. Barambwiraga bati aba bana ntibasa. Yarambabazaga cyane, ariko nanjye nabonaga ukuri koko. Ibyo rero ngo byatumye bajya gukora ibizamini bya ADN, maze byemezwa koko abo bana bafite base batandukanye. Umugore kuba yasama inda asanzwe atwite ni ibintu bisanzwe kandi bishoboka, ndetse byemejwe n'abahanga mu buzima. Icyakora nubwo bidakunze kubaho, aho niho bahera basaba ababyeyi kwitwararika ndetse no kwigengesera, bakirinda gukora imibonano mpuzabitsina n'abantu batandukanye, cyane abatari abo bashakanye, kubera ko bishobora kugira izindi ngaruka mu buzima nyuma yuko bamenye ko yaba yarabyaye abana 2 batandukanye. Ngayo nguko ngibyo ibyabaye, ndetse uyu munsi bikibazwa kuri uyu munsi hari aho byaba biri kuba bimaze kuba cyangwa byaba byarabaye n'aha mu Rwanda. Ngereka nsoreza, banza ukore subscribe niba utarayikora, like, share ndetse utange n'igitekerezo aho hasi muri comment. Dusubire mu masaha ari imbere.